ibimenyetso bine by'uko umwuka wera ari muri wowe. Ibi ni byo tugiye kwinjiramo. Umwuka wera ni uwa gatatu mu butatu butagatifu, Data, Umwana n'Umwuka wera. Isezerano dufite twahawe n'Imana n'Umwuka wera. Ntabwo ari kwakunda abantu basanzwe babifata cyangwa ngo uvuge ngo umwuka wera ni igitekerezo cyangwa se akaba ari imbaraga ziri ahantu kure. Oya, ntabwo ari byo. Ahubwo umwuka wera ni Imana ibiri kuba muri twebwe, ikorera muri twebwe, iduha ishusho nk'iya Yesu Kristo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tekereza isegonda, umuremyi w'isi n'ijuru, wa wundi wagendaga hejuru y'amazi mu itangiriro, akaba yarazuye Yesu Kristo mu bapfuye, agahitamo kuba yatura muri wowe, ukaba uri urusengero rwe, wowe ubwawe. Ibyo birarenze. Dore ikindi kintu ukwiye ko wamenya. Umwuka wera ntabwo hari kugira ngo twebwe tugire ikintu twiyumvamo gusa, ahubwo umwuka wera uri mu buzima bwacu kugira ngo duhindure, atari ukuduhindura kugira ngo twinjire mu makosa, ahubwo kugira ngo duhindure tube muri wa muntu wimbitse kandi ugendera ku murongo ukwiriye. Hari ibimenyetso rero bigaragara bigaragaza ko umwuka wera ari muri wowe kandi ari gukorera muri wowe. Mbere na mbere, mbere ko tubyinjiramo, reka mbere na mbere tubanza turebe ese ubundi kubera iki dukeneye umwuka wera, kubera iki mu by'ukuri dukeneye umwuka wera. Ese byose byatangiye gute ku buryo twese tugomba kuba twakifuza umwuka wera? Niba warigeze mu buzima bwawe ubasha kumva nk'aho uri kubaho mu buzima nk'ubwa Yesu Kristo, cyangwa se ukumva ko kubaho ubuzima nk'ubwa Yesu Kristo mu buzima bwawe, hari abantu bajya batekereza ngo ese ubwawe mu buzima bwawe wabasha kuba nka Yesu Kristo? Ukumva rimwe na rimwe hari abumva bidashoboka, rimwe na rimwe ibyo kuko hari igihe urimo kuri mu buryo bubwe. Ndagira ngo utege amatwi wumve neza, kubera ko twebwe mu bushobozi bwacu n'imbaraga zacu twihariyeho ntabwo dufite izo mbaraga zo kuba twabasha kubaho nka Yesu Kristo. Ntibishoboka kubera ko turi abantu tugira intege nkeya, yewe n'imbaraga zacu zigiraho zigarukira. Rimwe na rimwe hari igihe tunanirizwa n'ibigeragezo bikaba byatunesha, yewe n'ibyaha bikatwizingiraho, nk'uko Bibiliya ibasha kubitubwira mu gitabo cy'Abaroma ibice bitatu umurongo waho wa cumi n'umurongo wa cumi na kabiri, nk'uko byanditswe ngo ntawe ukiranuka n'umwe, ntawumenya ntawushaka Imana, bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, ntawukora ibyiza n'umwe. Nuko ijambo ry'Imana ritubwira mu gitabo cy'Abaroma bice bitatu. Ibi rero bitwereka ko twebwe mu bushobozi bwacu ntacyo twishoboje, nta n'icyo rwose twakibashiriza. Ubwo ntacyo twibashiriza rero nk'abantu tukaba turi ibigwari, cyangwa se twese twarahindukiriye ibibi, twaragiye muri ibyo bibi byose, bivuze ngo nta kintu cyiza twabasha gukora habe na kimwe. Ibi rero bigaragaza rero ni nayo mpamvu Yesu Kristo ubwe yaba yaradusezeranije umwuka wera, akadusezeranya ko tugomba kuzakira umwuka wera, kubera ko umwuka wera uzabasha kutubera ikiraro kiri hagati y'intege nkeya zacu ndetse n'Imana. Izi rero Imana ibasha kuba yaduhereza imbaraga, ikabasha kuduha imbaraga zo kugira ngo tubashe kuba twabaho tuyumvira bice muri wa mwuka wayo, tukabasha kunesha icyaha, tukabasha kuzuza umuhamagaro Imana ifite ku buzima bwacu. Yesu Kristo arabizi ko tutabikora twenyine cyangwa se tutakibashisha. Ni nayo mpamvu rero yabwiye intumwa ze mbere y'uko agenda ibabibwira muri abibabwira nk'uko biri muri Yohani ibice cumi na bine umurongo wa cumi na gatandatu, hatubwira ati nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Niwe mwuka w'ukuri, nibishoboka ko ab'isi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba ari kumwe namwe. Sinzabasiga nk'impfubyi, ahubwo nzaba aho muri. Mbere y'uko Yesu Kristo agenda ababwiye ko azasiga umufasha, umurongo wa cumi na gatandatu Yohani ibice cumi na bine umurongo wa cumi na gatandatu na cumi na karindwi, avuga ko azadusigira umufasha. Ibi rero mbere y'uko ibi byose biba byose, Yesu Kristo arabizi neza ko umuntu atabasha kwibashisha ibi byose. Rero mbere ya Pantekote umwuka wera ubundi nabwo wajya gukora, warakoraga nibyo, ariko mbere y'uko Yesu Kristo yohereza umwuka wera, nubwo umwuka wera wakoraga mu buryo butandukanye mu bihe bya kera mbere y'uko Yesu aza. Mu buryo bwinshi umwuka wera mu by'ukuri mbere y'uko Yesu Kristo aza kugira ngo aducungure, umwuka wera ntabwo wari utuye mu bantu bihoraho
permanently, ntago byahoragaho. Uburyo cy'umwuka wera yazaga kugira ngo abashe gukora, akaba yarazaga kuba mu buzima bw'abantu, akaza byo kubamo igihe gito kuko yari afite akazi cyangwa se hari umuhamagara afite ku muntu runaka. Urugero twabona ni Samson. Iyo turebye mu gitabo cy'abacamanza turasoma ibice byaho 12 umurongo wa gatandatu, haratubwira ati maze umwuka w'Uwiteka amuzaho cyane, arayitanyaguza nk'uwatanyaguza nk'umwana w'ihene, kandi nta ntwaro yari afite mu ntoki, ariko ntiyabwira se na nyina ibyo yakoze. Uwo ni Samusoni mu gitabo cy'abacamanza. Umwuka w'Uwiteka umuzaho. Ibyo bibonye neza rero ubona ko umwuka wera wazaga ku muntu, ariko ukamuza afite umugambi runaka, wamuherazaga imbaraga zidasanzwe zo kugira ngo abashe kunesha intare. Ibi rero ushobora no kuba bitekereza iyo tubirebye no kuri Dawidi, tukabera muri Samweli wa mbere ibice 16 umurongo wa 13, naho wumva ukuntu hatubwira. Samweli ahera ko yenda ihembe ry'amavuta ayamusukiraho imbere y'abakuru be. Uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akageza kuri Dawidi cyane, nuko Samweli arahaguruka asubira Irama. Ibi ngibi umwuka urabitubwira neza, batubwira neza mu ijambo ry'Imana hano ngo umwuka w'Imana ukageza kuri Dawidi. Icyo gihe Samweli yahise yigendera. Umwanya Dawidi yarakimara gusigwa. Ibitwereka ko rero hari n'abahanuzi benshi bagiye bavuga ijambo ry'Imana, bavuga ubutumwa bw'Imana, kubera ko umwuka wera wagiye ubasanga ukabakoraho. Umwuka w'Imana iyo tubirebe mu isezerano rya kera wazaga kandi ukerekana imbaraga zawo kubw'intego runaka. Ibi byose bigaragaza ko wagaragaraga kuri bamwe icyo gihe, ariko uyu munsi umwuka w'Imana ntabwo uri kuri twebwe by'igihe gito. Oya, ntabwo ariko bimeze, ahubwo uri kubana natwe igihe cyose, permanently. Reka mbabashe kuba nabagezaho uburyo ibi byose byaje kuba byaba. Dore uko umwuka wera wabashije kuba waza mu isi ukabasha kuza kuri twebwe. Umva inkuru y'umwuka wera, ntuzongere kujya ushidikanya. Umwuka wera rero kugira ngo ubashe kuba watuzaho byuzuye imbaraga cyane, dusomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 2, aha tubona ko Yesu Kristo igihe arimo agiye mu ijuru, cyangwa se igihe ababwira ko agiye mu ijuru, mbere y'uko ajyayo yabaje kubasigira isezerano ridahinduka. Yabwiye intumwa ze azibwira ko zizakira imbaraga, kandi izo mbaraga ari iz'umwuka wera uzaza kuri zo. Kandi aho tubirebye neza mu byakozwe n'intumwa, tukabisoma murongo waho wa mbere, murongo waho wa mbere tugasoma murongo wa 8, haravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samaria no kugeza ku mpera y'isi. Ubwo nanjye ndimo aha ku mpera y'isi hose tuba tuhagera hose tubabwiriza. Yababwiye ko bazabasha kuzura imbaraga nibakira umwuka wera, bakabasha kumuhamya. Kandi ibyo byaje kuba kuko ku munsi wa Pentecote ibintu byose byaje guhinduka. Ibintu byose byaje guhinduka igihe bari bakimara kwakira umwuka w'Imana, umwuka wera. Ibyo byose byaje kuba biruko. Ibi rero ku munsi wa Pentecote nibwo baje, igihe bari mu nzu bikingiranye, nibwo baje kwakira imbaraga, umuriro uraza, ibintu birahinduka. Abagore n'abagabo batangira kuvuga indimi zitandukanye kandi batari barigeze kwigaho, ndetse batangira kuvuga ubuhamya no kuvuga ijambo ry'Imana. Ibitwereka igihe umwuka wera igihe wazaga ntabwo rwari urusaku rusanzwe, ahubwo ryari ijuru risa nk'aho ryinjiye mu isi bitandukanye nk'uko mbere byagendaga. Ntabwo byari ibintu bitunguriweho, ibi byari ukuza k'umwuka wera. Iyo tubirebye mu itangiriro ry'ibihe byabanjeho, igihe umwuka wera ntabwo wazaga muri buriya buryo waje ku munsi wa Pentecote, ndetse uburyo kiwagaragaraga kiragiye umwuka wera wazaga kubabwiriza butumwa ku bakozi b'Imana kiragiye mu gihe cya kera. Ariko muri kiragihe, igihe umwuka wera wazaga kuri Pentecote, wabashe kuza kuri bare ku ntumwa ndetse no kubara aho bose
bose babasha gushirika ubwoba batangira ndetse gutera intambwe batangira kuvuga ijambo ry'Imana. Ese kubera icyo umwuka wari utazaga kuriya mbere? Igisubizo kiri mu kwitanga kwa Yesu Kristo, igitambo cya Yesu Kristo ku musaraba. Mbere yuko Yesu Kristo yitangira ikiremwa muntu, umwuka w'Imana uko wasaga biratandukanye. Ndagira ngo byumve neza. Rimwe na rimwe hari igihe abantu batajya babisobanura muri biriya bihe bya kera ngo mubashe kubyumva neza. Iyo tubirebye neza nk'abahanuzi cyangwa se ababibakiragi n'abacamanza b'icyo gihe ukuntu bakoraga, birahabanye cyane. Ariko mu by'ukuri Imana yohereza guri ya mwuka mu gihe cya kera, ukaza kuri ba bahanuzi, abacamanza n'abantu bose, ugakora kubw'iyo mpamvu cyangwa se kugira ngo busoze intego Imana yabaga ibafite icyo gihe, maze umwuka w'Imana ukarangiza ukigendera. Ntabwo waturaga kuri abo bantu cyangwa se ngo bagumane igihe cyose, kubera ko hari icyaha kiri hagati y'umuntu bari barakoreye Imana. Bivuze ngo abantu bari baracumuye ku Mana ndetse bigatuma umwuka w'Imana utabagumaho. Ariko igihe Yesu Kristo yinjiraga mu buzima bwacu, agapfa, agashingurwa, akazuka, ntabwo byari ibintu biraho gusa nk'ibi musanzwe mumenyereye, ahubwo byari iyindi strategy y'ijuru yo kugira ngo habashe kuba havaho ya bariyeri abantu bari barashyizeho y'icyaha. Kuva Yesu Kristo aramaze kujya ku musaraba, agafata igihano cy'ibyaha byacu. Ibi bivuzwe ngo Yesu Kristo nawe icyo gihe akimara kugera ku musaraba, nibwaje kuvuga ijambo aravuga ati birarangiye. Ibi ngibi tubisanga muri Yohana ibice 9. Yesu Kristo amaze gusoma iyo vina aravuga ati birarangiye, acuri ku mutwe, umutima uraca. Ibi ngibi Yesu Kristo aramaze kubisoza ku musaraba. Bivuze ngo amadeni y'ibyaha byacu yose yari yishyuwe byuzuye. Dore rero aho ibintu bikomeye byatangiye kubera. Yesu Kristo rero yaje kuzuka mu bapfuye, anesha icyaha n'urupfu, abasha kuvanaho ikiremwa muntu, akivanaho ibya byaha byacu ndetse abasha kucyunga n'Imana. Ndetse mu kujya mu ijuru kwe Yesu Kristo, ikigeni bwa Yesu ashyirwa hejuru mu ijuru, ayongera ashyirwa ku ruhande rw'Imana, yicara iburyo bw'Imana Data wa twese, ahabwa ubutware bwose bw'ijuru n'ubwo mw'isi. Ibi tubisoma muri Matayo ibice 28 ibice 18. Haratubwira ati nuko Yesu arabegera avuga ati nabo bati nahawe ubutware bwose n'isi no mu ijuru. Iki gihe ibi niho tubisanga yuko Yesu Kristo ubwe yahawe ubutware. Ubutware rero Yesu Kristo yahawe harimo n'ubutware bwo kohereza umwuka wera. Yesu Kristo rero abisobanura neza muri Yohana ibice 16 mu murongo waho wa 7. Uko Yesu Kristo avuga ubutware bwose yahawe, ndetse avuga n'uburyo ki ari umumaro ukomeye cyane kuri twebwe igihe yari agiye koherezwa mu ijuru, kandi akavuga ngo ko ari iby'umumaro ukomeye mwinshi cyane kuri twebwe kuba agiye mu ijuru akatwohereza umufasha. Yohana ibice 16 umurongo waho wa 7 agira ati birakwiriye ko ngenda, kuko ninagenda ntabwo muzoherezwa umufasha, kandi ningenda nibwo bazabona umufasha. Ibi ni byo Yesu Kristo ubwe yasize ababwiye. Kandi koko mbere y'uko Yesu Kristo agenda, koko ibi yasize abivuze, kandi mu gihe yagendaga umugambi n'isezerano rye byaje kubahirizwa, kuko Yesu Kristo yaje kohereza umwuka wera abasha kuza kuba muri twebwe. Ibyo bitubwira ko neza rero ntabwo dufite gukurikira inyigisho zo gusa, ahubwo tugomba no kugendera mu butware bwe, kuko iri ni isezerano rishya twari tumaze kugirana na Yesu Kristo. Kuza k'umwuka wera ni ryo ryamaze kuba isezerano rishya ryuzuza rya sezerano Imana yari yaraduhaye. Nk'uko turisomye neza mu gitabo cya Ezekiyeli, dusangamo iri sezerano Imana yari yarahaye.
ubwoko bwayo. Ezekiyeli 36:6 turasoma umurongo wa 26 umurongo wa 27. Nzabaha umutima mushya, nzabashyiraho umwuka mushya, nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye, mbashyiraho umutima woroshye, kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, nume mugendera mu mateka yanjye, mugakomeza n'amategeko yanjye mukayasohoza. Wene Yesu Kristo abivuga, kandi isezerano yaraduhaye muri Ezekiyeli 36:27-26. Kazaduha umutima mushya, akaduha ndetse n'umwuka, akatuvanamo wa mutima w'ibuye tukarushaho kumwumvira. Umva rero, Imana ntabwo uyu munsi gishaka kuba yavuga amategeko yandi, ahubwo umwuka w'Imana ubwayo y'amategeko ya mbere ya yandi yari yaraduhaye. Ahubwo uyu munsi ntabwo ariyo igishaka kugira ngo ariyo dutwarisha, ahubwo na ishaka kugira ngo amategeko yayo yose noneho yandikwe ku mitima yacu biciye mu mwuka wayo, idubasha kugira ngo tubashe kuba twabaho mu buryo bwo kubariza amategeko yayo, kandi tubaye inshuti nayo kubera ko amategeko aba yanditse ku mutima wacu. Ku munsi wa Pentecote niho havutse isezerano rishya, havuka itorero rishya, haba ikimenyetso cya muvoma cyari maze gutangira, havuka abandi bantu, hari hamaze nko kuvuka abantu bashya ndetse buzemo zambaraga z'umwuka wera kuri Pentecote. Ibi ndagira ngo byumve neza. Ahangaha rero niho ndetse twahawe itegeko ryo kuvuga ngo reka ubutumwa bwiza mugende mubuvuge kugera ku mpera y'isi. Ibi rero ndagira ngo nongere mbivugaho, nongere ubyumve neza, kubera ko igitambo cya Yesu Kristo ku musaraba n'insinzi ye ntabwo ari ukuvuga ngo n'umwuka wera gusa, ahubwo umwuka wera byari bivuze ngo agiye gutura muri twebwe agahindura buri kimwe. Ibu byumve neza, imbaraga n'ubushobozi bw'umwuka wera biri muri twebwe. Rero umwuka wera aje mu buzima bw'umuntu wese wizera, ntabwo aje azamo uburyo bwo kugira ngo yerekane ko ari muri uwo muntu, ntabwo abaje kugira ngo yiyerekane gusa, ahubwo aza mu buzima bwawe kugira ngo abuhindure, aduhe imbaraga zo kugira ngo tubashe gukora bya bintu mbere tutabashaga gukora, tutabashisha natwe ubwacu kwikoresha. Yesu Kristo yaragize ati, ndababwira ukuri, umve neza, ni ukuri ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora, ndetse azakora n'iyiruta, kuko nzajya kwa Data. Ibi ngibi byanditse muri Yohani 14:12. Ngo kandi icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera, kugira ngo Data yubahirizwe mu mwana we. Ibi mugomba kuba mubyumva neza. Yesu ababwira ngo ni ukuri yuko ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora, ndetse azakora n'iyiruta. Umvishe icyo Yesu Kristo avuga. Ibi ni ibyo Yesu Kristo yavuze, kandi ibyo byose yabidusezeranije mu ijambo rye. Uzakora n'ibirenze, twahawe ubushobozi nk'ubwe. Bitekereza ibyo ngibyo, umwuka wabashishaga Yesu Kristo, umwuka Yesu Kristo yakoreshaga akiza abarwayi, akazura abapfuye, akavugana ubutware, uyu munsi wa mwuka uri muri wowe. Ntabwo mba imbaraga ntabwo zihari zo kugira ngo zigaragare muri wa mwanya udasanzwe mu gihe wakomerejwe, ntabwo wa mwuka ubasha gukora mu gihe uri mu byago gusa cyangwa mu gihe uri mu bihe bigoranye gusa. Uwo mwuka uhari buri munsi, uyu munsi uri kunyumva, uduhereza imbaraga zo kunesha icyaha, ukaduha ubwenge bwo gufata imyanzuro ijyanye no gushaka kw'Imana, tugashira ubwoba bwo kuvuga ubutumwa bwiza. Kabane nubwo rero tumaze kumenya ko Yesu Kristo yari umuntu w'Imana, yari Imana iri muri twebwe nanone ikaba umuntu. Ikindi, Yesu Kristo yabashishwaga n'umwuka w'Imana. Rero mu gihe yari ari ku isi, ibi tubasha kubibona uburyo ki Yesu Kristo byose yabashe kubikora. Niba Yesu Kristo yarifashishaga umwuka w'Imana, ibaze twebwe uburyo kinono twebwe dukeneye umwuka w'Imana. Niba na Yesu Kristo yari ari mu isi yarakeneraga umwuka w'Imana. Rero umwuka w'Imana urahari, kuko umwuka wera wabanje mu isi na mbere y'uko Yesu Kristo ubwe abashe kugera mu isi akavukiramo. Ibi tubisanga muri Luka 1:35.
ahangaho ukabona uburyo ki umwuka wera abanje mu isi ukabanzamo mbere y'uko Yesu Kristo abasha kwinjira mu buryo buri fizikali. Marayika aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'isumba byose zizagukingira zizangukingiriza nicyo gituma uwera azavuka azitwa umwana w'Imana. Ibi ngibi nije marayika yazaga akamubwira ati aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza nicyo gituma uwera azavuka azitwa umwana w'Imana. Ibi ngibi rabisoma muri Luka ibice Luka wa mbere ibice 35. Ibi kwereka ko na mbere y'uko Yesu Kristo akandagira muri isi mu buryo bw'umubiri ndetse igihe umwuka wera yazaga kubwira Maria yamubwiraga ko ndetse marayika yamubwiraga ko umwuka wera azamuzaho ndetse no kuvuka kwa Yohana umubatiza nabyo byabyinze uko. Kandi kindi niyo tubirebye neza tugasanga igihe Yesu Kristo nabwo yabatizwaga nabwo niko byagenze muri Matayo ibice 3 umurongo wa 16 uburyo umwuka wera waje ukigaragariza kuri Yesu Kristo mu ishusho y'inuma. Yesu amaze kubatizwa uwo mwanya ava mu mazi ijuru rirakingukira abona umwuka w'Imana amanuka asa n'inuma amujyaho. Umwuka w'Imana amanuka amujyaho. Kuva kuri uwo mwanya nibwo Yesu Kristo yatangiye kuvuga ubutumwa ndetse bwuzuye imbaraga nkuko tubisomye muri Luka ibice byaho 4 tugasoma ndetse n'umurongo wa 18 ahatubona uburyo ki Yesu Kristo atangira bivuga neza umwuka w'Uwiteka ari muri nje nicyo cyatumye ansigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza yanumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa n'impumyi ko zihumuka no kubohora ibisenzegeri. Uwo ni Yesu Kristo abivuga kuko umwuka ari muri we. Aha ni Luka ibice byaho 4 umurongo wa 18 yaje kugira ngo abwirize avuga ubutumwa bwiza kandi akize nabo bose baremerewe. Ibyo ni byo byari byaramuzanye. Ibi ngibi rero tumaze kubyumva neza hano umbije ijambo ry'Imana ritubwiye umwuka w'Imana wabashe gushoboza Yesu Kristo uyu munsi rero ni na uri muri twebwe abasha gutuma tubaho ubuzima ndetse tukabaho ubuzima bujyanye n'intego n'umugambi Imana ifite ku buzima bwacu. Hanyuma nanyuma rero mwihereza umwuka wera ari kubana muri twebwe kandi yabaye ikimenyetso bivuze ngo icyo umuntu agomba kuba yakora ni ukumwemera gusa akamwakira ukakira umwuka wera akabasha gutura muri wowe. Rero Yesu Kristo yapfaga ku musaraba kazuka yabashe kuba yaduciraho aducira inzira yo kugira ngo tubashe kuba twabasha kwiyunga n'Imana kubera ko icyaha cyadutandukanyaga n'Imana. Ibiryo byabashe kuba byakurwure ya munsi. Rero iyo twizeye Yesu Kristo tukamwemera nka mwami n'umukiza wacu Yesu Kristo araza gatura muri twebwe n'umwuka we ugatura muri twebwe bikaba ikimenyetso cy'agakiza kacu. Agakiza kacu ikimenyetso cyako ni umwuka wera. Abefeso ba mbere bice 13 haravuga ati niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu kandi mumaze kwizera niwe wabashyizeho ikimenyetso ari cyo mwuka wera mwasezeranijwe. Niwe namwe mwizeye kandi niho dushyizeho ikimenyetso cy'agakiza ari umwuka wera. Ibi rero ntabwo gifite gushidikanya mu bundi buryo bwari bwo bwose. Akira umwuka wera mu buryo bwari bwo bukwiriye. Ikimenyetso cy'Imana ko iri muri twebwe kano kanya twahawe niba warigeze ubwawe mu buzima bwawe wumva udatekanye mu bijyanye no kwizera kwawe ukumva uri gushidikanya ukaba wibaza niba uri uw'Imana hari ibyo ibyo bintu abantu bajya bumva bibayeho ariko umwuka wera nicyo cyizere kizakwereka ko Imana iri kumwe nawe nkuko mbigusomeye hari uko babisomye neza mu Befeso ba mbere ibice 13 n'ibice 14 ahangaho wasomye neza wumva kwa kubwira haratubwira ati niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ariryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu kandi mumaze kwizera niwe wabashyizeho ikimenyetso ari cyo mwuka wera mwasezeranijwe uwo twahaweho ingwate yo kuzaragwa wa murage
kugeza ubwo abo Imana yaronse izabacungura ubwiza bwayo bushimwe. Ibi rero turabyumvishe kandi urabibonye yuko umwuka w'Imana ndetse n'ikimenyetso twahawe kuri twebwe cyangwa se ukaba turiho kugira ngo tubashe kuba twabasha kuba twizeye neza ko tuzagera mu bwami bw'ijuru. Tekereza iki kimenyetso rero, akenshi urebye ikimenyetso cyangwa se seal, iyo urebye seal cyangwa se n'uyu munsi ukareba uruganda, uyu munsi urukoze ikintu rubashiraho seal rukavuga ngo uruganda rugashyira ikimenyetso cyawo ku buryo urebye uravuga ngo uruganda nirwo rwakoze iki kintu. Mukabuye mubona ngo ni made in China, mu Bushinwa niba bakoze iki kintu, Beijing bakoze iki kintu, uyu munsi kabari kugikoresha. Niyo turebye rero mu mateka ya kera tukareba mu bihe bya kera, dusangaho mu gihe umwami yabaga yanditse inzandiko ze yakiragaho nawe ikimenyetso kigaragaza ko ni inzandiko z'umwami cyangwa se ni message yatanzwe n'umwami cyangwa se kikakwereka ko izo mapuro ari z'umwami cyangwa se ibyo binari by'umwami. Icyo ibyo bihe yashyiragaho ikimenyetso. Rero umwuka wera nawe ni ikimenyetso cy'Imana yadushyizeho kitwereka ko turabe Imana, bitwereka ko tuzaraga ubwami bw'ijuru. Iki kimenyetso rero ntabwo ari ikintu wapfa guhomba, kubera ko ntabwo gishingiye ku mikorere yawe, ntabwo gishingiye ku byo ukora, nta nubwo gishingiye ku masezerano yawe, ahubwo gishingiye ku masezerano y'Imana. Rero nutangira kumva ugize gushidikanya muri wowe, uzahite wibuka ko umwuka w'Imana ndetse nicyo cyizere ufite cyo kuba umwuka w'Imana ukuriho, nicyo cyizere ufite yuko n'ubwami bw'Imana uzabugeraho kandi Imana ntabwo izakureka. Dore ibimenyetso bine bizakwereka ku mwuka wera ukurimo. Ibi nibyo nahereye nkubwira, nabanje kubisasira nkubwira bimwe n'impamvu dukeneye umwuka wera, uburyo yaje mu isi n'uburyo twari tumukeneye. Dore ubundi bimenyetso bine bizakubwira ko ukeneye noneho umwuka wera. Umwuka wera iyo ari gukora mu buzima bwawe, biragoye ko waguma kwa kundi wahoze. Iyo umwuka wera mu buzima bwawe, ntabwo wumva biri byumvira bisanzwe gusa, ahubwo ubuzima bwawe butangira guhinduka, kuko atangira kwigaragaza muri bwa buryo bugaragara ndetse na bwa buryo wowe ubasha kubona ko ubuzima bwawe bwatangiye guhinduka. Tekereza mu gihe wowe mu buzima bwawe ubasha kuba ubuzima butabasha kuba ubwawe bwahinduka, uzahita utangira kubona hamaze kugaragamo impinduka. Reka mbere na mbere mbanze mbikubwire neza, tubijye mu byumve neza. Imico yawe uzatangira guhinduka. Iyo umwuka wera amaze kuba yatura muri wowe, uzatangira guhinduka imbere muri wowe n'inyuma, kuko bizaba bimeze nk'aho ari rwa rubuto rwamaze kuba rwaterwa muri wowe, rugatangira gukura, rugatangira no kwera imbuto mu gihe runaka. Ibyo rero tubibwirwa na Pawulo mu Bagalati ibice bitanu, umurongo wa 22 kugeza ku murongo wa 23. Haratubwira ati, ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, n'ibyishimo, n'amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Ibyo rero ni bimwe mu bintu akenshi utabasha gufeka cyangwa se ngo ubikore usa nkaho wikinisha cyangwa se usa nkaho uri gukina abantu. Rimwe na rimwe ibi bintu nkubwiye ntabwo ari ibintu umuntu yakihimbira ngo ubwe abyihimbire cyangwa se atangire kubikoresha, kuko urukundo ntabwo warufeka ngo urufekinge ngo urukore nkaho uri kubyikoresha. Ni ibintu ubwawe utabyikoresha. Ibyishimo n'amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, ibi ni ibintu ubwawe utabasha kubikora ukina. Ni ibintu utakihata gukora. Ibi rero ni ibintu byizana kandi bigaragaza ko umwuka wera ari gukorera mu buzima bwawe. Bitekerezeho, birashoboka ko waba waramenyereye kuba ubuzima bwari ukuntu ugira amahane, ariko uyu munsi ukaba usa nkaho ufata pose, ukaba uri gutekereza, ukabasha kugira impuhwe muri wowe ho kugaragaza uburakari, ukabona biri kugenda bihinduka. Ukaba ari umuntu wajyaga urwana no kubugira ishyari abandi bantu, ariko uyu munsi ukaba ishyari ryagabanutse. Ukaba uyu munsi warabonaga abandi bantu batera imbere, ariko uyu munsi ukaba uri kwishimira abandi bantu batera imbere, kandi umunsi byarakubabazaga, hari igihe byakubabazaga. Birashoboka ko uyu munsi waba uri kwihangana kandi imbere utarihanganaga. Ukaba uyu munsi wifuza amahoro muri hamwe hose, kandi uyu munsi ukaba wizeye no mu gihe cy'Imana. Bivuze ngo umwuka wera ari gukora mu bishoboka byose mu buzima bwawe, ari kukwigisha no kugutoza mu buryo bukwiriye. Iyo dusomye neza mu gitabo cy'Abaroma ibice 5 umurongo wa 5, haratubwira neza, atubwira ati, bene ibyo
byiringiro n'ibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Umwuka rero, umwuka w'Imana uzatangira kuzana urukundo, usuka urukundo rw'Imana mu mitima yacu, uzatangira kurwuzuza mu mibanire n'abantu bacu cyangwa se abandi bantu tubana nabo, abuzi n'abo utazi. Amahitamo yawe kabone n'ugihe wowe ubwawe uri gukora ibindi byose, uburyo wibonamo uzatangira gusa nkaho nawe ugaragaruza urukundo. Ntabwo nanone ibyo bizira mu ijoro rimwe, ntabwo ari ibintu bihinduka mu ijoro rimwe, ahubwo ibyo byose ni ukugenda uhinduka gake gake umunsi kuwundi, ugenda uhinduka nka Yesu Kristo umunsi kuwundi. Ntabwo bizura umunsi umwe ngo ubyuke mu gitondo wahise uhinduka, oya, ni step by step. Ikibazo wakabaye wibaza uyu munsi ni iki? Ese byibuze ndi kugendera mu merekezo mazima? Ndi kugana ahantu hazima? Ese ndi kugaragaza urukundo? Ese ndi kugaragaza kwihangana? Ese uyu munsi ndi umunyamahoro kuruta uko nahoze umwaka ushize? Niba igisubizo ari yego, umwuka w'Imana uri gukorera mu buzima bwawe, umwuka w'Imana ukurimo. Ariko nanone niba atari byo, wicika intege ngo kukanya wisubize inyuma, kubera ko umwuka wera ubutegereje kutera intambwe ya mbere, ukawemera ukawufungura imiryango kugira ngo ubashe kwinjira. Kuko mbere na mbere hari igihe ibyo byose udindiza ari uko warusheho kuba wa utawumvira rimwe na rimwe amasomo wazanye mu buzima bwawe ukayakwepa. Ikindi kintu cya kabiri kizakubwira ko umwuka wera ari mu buzima bwawe, yakwinjiyemo, uzakenera ijambo ry'Imana no gusenga. Umwuka wera ntabwo aguhereza inzara yo gukenera Imana gusa, ahubwo waguhereza n'ubushobozi bwo kuba yaguha ifunguro ribasha kugaburira ya nzara wari ufite. Aho ni hahandi uzisanga nawe ubwawe wisanzwe uri gusoma ibyanditswe ryo jambo ry'Imana. Atari uko wowe ako kanya wumvisha ubikeneye gusa, ahubwo kuko wifuza kuba urikeneye iryo jambo ukabasha kuribamo wowe ubwawe. Ibyo bitanga igisobanuro kandi ku buzima bwawe. Ntabwo ibyo bihagariraho gusa, umwuka wera azanagufasha no gusobanukirwa ijambo. Kuko utari kumwe n'umwuka wera, Bibiliya bimeze nk'aho ari igitabo gisanzwe cyanditswe n'abantu ba kera ngo cyanditswe n'abantu, rimwe na rimwe utakurikiza n'ibintu birimo. Uzumva umuntu utari mu mwuka wera igitabo gifata Bibiliya ergani n'igitabo cyanditswe n'ubundi n'abantu. Ariko umunsi ukawera mugiye muri kumwe, zaba igitabo kibasha rizaba ari ifunguro. Nkuko ijambo ry'Imana ritubwira ko tudatungwa n'ibyo kurya gusa, dutungwa n'ijambo ry'Imana. Rizaba rifunguro kuri wowe umbrisomye ubumva kandi ari we riri kubwira. Dusomye neza igitabo cya Yohani ibice 12:26 haratubwira ati, ariko umufasha ari we mwuka wera, uwo data azatuma mu izina ryanjye, ni we uzabigisha byose, abibutse n'ibyo nababwiye byose. Umwuka wera azatwigisha byose, atwibutse n'ibyo Yesu Kristo yagiye atubwira. Ibi rero niyo mpamvu azadufasha akagufasha kubasha gusobanukirwa ibiri mu ijambo ry'Imana. Hari benshi basomye Bibiliya ariko umwuka wera kubera ko ntawe bari bari kumwe nawe ntibabyumvishe, bumva ko bayizi ariko ntibabyumvishe. Ibi nibyo mbabwira rero, iyo bigeze ku isengesho umwuka wera aba umufasha. Niyo mpamvu rero gukenera gusoma ijambo ry'Imana, noneho naharagufasha kumvisha ijambo ry'Imana ukanarikenera ugatangira kugaburira roho yawe, byanagera no ku isengesho umwuka wera akaba umufasha w'ibanze kandi uhambaye. Tubisomye mu gitabo cy'Abaroma 8:28, wumva umurimo ukomeye umwuka wera abasha kuba yakora mu buzima bwacu. Uko niko umwuka adufasha mu ntege nkeya zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka wera ubwe niwe udusabira anihiminiho itavugwa. Wumvisha ukuntu we adusabira anihiminiho itavugwa, kuko twebwe tutazi uko dukwiriye kuba twasaba. Adufasha kumva ibyanditswe byanarengaho, twajya no mu isengesho akarushaho gukomeza kudufasha akatunihira iminiho itavugwa. Adufasha gusenga mu buryo ki, tukabasha no gusenga mu buryo tugasenga no mu ndimi, tukavuga indimi
kuko indimi nizi ni zimwe mu zindi mpano z'umwuka wera. Uko tubisomye mu gitabo cy'Abakorino ba mbere ibice 12, aha neza iyo tuwasomye ibice 12 umurongo waho wa 10, umve neza uburyo ki zimwe mu mpano umwuka wera bashe gutanga. Undi agahabwa gukora ibitangaza, undi agahabwa guhanura, undi agahabwa kurobanura imyuka, undi agahabwa kuvuga indimi nyinshi, undi agahabwa gusobanura indimi. Izi ni zimwe mu mpano umwuka wera abasha gutanga yabashe kuba yagera mu muntu. Birashoboka ko umwuka wera rero abasha kuguza n'Imana, kandi kindi akabasha kugushyira ku rwego rukomeye. Rero nawe igikomeye ni ukubasha kumwizera, kandi iyo umwuka wera abasha kuba yakigaragariza mu buryo bw'umubiri wawe inyuma ndetse no mu buryo umwuka wera ubasha kutwingingira ndetse ukatwingingira buri directe utunira ya miniho itabasha kuvugwa. Ibi ni bimwe mu bihambaye umwuka wera abasha kuba yadukorera, ndetse ukabasha kuba wavanaho izari mite zindi mitwe tubasha kuba twavuga, ukabasha no kutuvugisha zimwe zandi bizihambaye zibasha kuba zabasha gukonekta n'ijuru. Ibi ni by'umwuka wera avuga, kandi abasha kuba yadukorera. Umwuka wera azabasha gukora ku mutima wawe, ndetse ikindi ukabasha no gusengera inshuti zawe, ukabasha gusengera umuryango wawe, yewe na babantu utazi. Birashoboka ko uzabyuka mu ijoro kumva ukeneye gusengera umuntu ukamwingingira, mu gitondo wabyuka ugasanga wa muntu koko yarakeneye amasengesho. Kabivuze ngo abari umwuka wera ukugukoreramo, hanyuma na nyuma umwuka wera utanga n'amayerekwa, ukabasha kukwereka byakwereka ndetse ibyenda kubaho, ikakwereka amerekezo ubuzima bwawe. Yewe ukaguha n'ubwenge bwo kugira ngo ubashe kubayobora ubuzima bwawe n'ubw'abandi. Yewe niyo uri gusoma ibyanditswe, hari igihe umwuka wera nabwo ubasha kuba wumva nk'aho ibyanditswe uri gusoma biza gusa nk'aho ari wowe biri kubwira, cyangwa se ibyo byose iyo ubibonye ubasha no kubamenya intambwe y'indukurikizo yo kuba wakora ukimara gusoma ibyanditswe gusa. Umwuka wera rero ubasha kuba wakuyobora. Ikindi kintu cya gatatu kizakubwira ko umwuka wera mu buzima bwawe ni ukukwemeza ibyaha. Kimwe mu bimenyetso bizakubwira ko umwuka wera ari mu buzima bwawe ni ukukwemeza ibyaha. Aha ni ahandi uzasanga mu buzima bwawe mu gihe wakoze icyaha, ndetse urabizi ubasha guhita utangira kugira umutima ugushinja icyaha. Ariko mbere y'uko wakira umwuka wera, ni ahandi uzasanga mu gihe wakoze icyaha umvaga nta ribi, ntacyo bigutwaye, ushobeye kuba ukumva ntacyo bigutwaye, uvuga abandi, ubika inzika, utababarira, yewe ukumva ntacyo bigutwaye, ahubwo wowe ufite umutima wo kumva uriya muntu yarabimukiye, ngomba kwihorera, ngomba kumuhereza ibye. Nuko abantu benshi nyine ababyumva. Ariko iyo umwuka wera amaze kwinjira muri wowe, ibintu bitangira guhinduka mbere na mbere. Ni hahandi uzatangira kumva ko ntabwo umeze neza, kuba wumva utarababarira umuntu, kuba wumva icyo cyaha wagikoze kikurimo, niho cyaje uzatangira kumva ntabwo uguwe neza, kubera uko kuntu utangiye kumva wishinjije ibyaha. Uzatangira kumva ko ukeneye kwihana ibyaha, kandi kindi wumve ko ibyo bintu biri kugutandukanya n'Imana, umutima wawe ukurye. Aho niyo ikintu gikomeye cyane, kubera ko umwuka wera nta nubwo kwemeza icyaha gusa kugira ngo wumve icyaha umve wumvishe ugize n'isoni, ahubwo wo ubikumvisha kubwo urukundo, ndetse ushaka kukubwira yuko ukeneye Imana, kubera kubguha ubuguhata kugira ngo usange Uwiteka, kandi ukuhe n'imbaraga zo kubabasha kumenya ibyaha byawe, ukabasha guhindukira ukabivamo, ukihana, ukagarukira Imana. Bivuze ngo umwuka wera uguhamagarira kugira ngo ureke ibyo byose wari urimo, utere umugongo ibyo byaha urimo, maze ugarukire ku Uwiteka. Niho handi uzumva nyine wakoze icyaha ubuze amahoro, ubuze gutuza. Nyine icyo ukeneye ni ukugira ngo uhere icyo cyaha, ndetse ugarukire Imana, ukwemeza ibyo byaha, ukumva ufite kwishinja ibyaha, iyo ukumva nyine abantu benshi babyitana conscience. Ariko mu by'ukuri umwuka wari gukoramo muri ubwo buryo abantu benshi bakabyira ibyo babyita amazina menshi atandukanye, ariko abari umwuka umwuka wari uguhata kugira ngo wihane. Stage ya mbere uzatangira kumvaho rero ku mwuka wera uri kukumbisha, ni hahandi uzumva ntago bikureba iby'icyaha. Stage ya kabiri uzatangira kumva noneho uzatangira kumva icyaha ucyitayeho, ariko wumve nanone nta mbaraga ufite zo kuba wahinduka. Urumva stage ya mbere wayumvishe. Stage ya kabiri wumva icyaha ucyitayeho, wakoze icyaha urabyumva, ariko guhinduka nanone nta mbaraga ufite zo guhinduka. Stage ya gatatu uzageraho, ni hahandi uzatangira kurwana
rimwe na rimwe kurwana no kureka icyo cyaha, ariko nanone ukongera ukakigwamo, ariko buri munsi ukagashaka ukivamo kivamo, ariko stage ya kane noneho ni ahantu uzatangira kugendera mu ntsinzi cyaha wakinesheje, kubera ko uzaba wishingikirije ku mwuka wera. Ibi tubisoma muri Yohana ibice bya 16 umurongo wa 8. Umve neza ko umwuka wera ukora ibikomeye mu buzima bwacu, kandi nyine ko abantu benshi mukwiye kuba mwana bimenya mukagendana nabyo, kubera ko ibi ngibi birushaho kuba byadufasha. Haratubwira ati ubwo azaza azatsinda bisi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Ubwo azatsinda bisi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Ibyo nibyo umwuka wera azakora. Ibi rero ibi ni Yesu wabivugaga, avuga ko umwuka wera mu gihe azaza azabasha kubemeza iby'ibyaha n'ibyo gukiranuka. Rero ibyo byose nibyo umwuka wera akora, ntabwo abikora kugira ngo umererwe nabi, ahubwo abikora kugira ngo ubashe gukizwa. Kimwe mu bintu byaka ugomba kwibuka rero, iyo umwuka wera abashe kuba yaza mu buzima bwawe, akaba yinjiye mu buzima bwawe, ntabwo ari cyagiye none uzaba ugifite ubwoba, nta uzagira gushirika ku bwoba, hahandi uzatangira gushirika ubwoba ugatangira noneho kuvuga ubutumwa bwiza, kwanga akarengane n'ibindi bisa nabyo byari byo byose. Ibi rero iyo tubirebye tureba ku munsi wa Pentecote, usanga intumwa zari zikingiranye mu nzoho, zari ziri gutinya inzego za leta, bari gutinya ko bari bubagire nabi bakaba babafunga. Ariko ku munsi wa Pentecote ibintu byose byaje guhinduka, umunsi umwuka wera amaze kubageramo. Iki gihe bamaze kuzura ubushizi bw'ubwoba, bashirika ubwoba, bahita batangira kuva muri za nzu bari bihishemo, batera intambwe batangira kubwiriza ubutumwa bwiza, kabone nubwo babubwirizaga imbere y'abari bubagirire nabi, abari bubahohotere, kubera ko bari kuvuga ubutumwa bwiza imbere y'ingoma y'Abaroma n'Abaroma babangaga. Petero wahakanye Yesu Kristo inshuro eshatu avuga ko atamuzi, iki gihe yashiritse ubwoba, yewe ni nawe mugabo washiritse ubwoba, kuko yari yaranze mbere yaje kuvuga ko atazi Yesu, ariko kiragiye yaje gushirika ubwoba, ibase ko yaje kusa nkaho ayobora, atuma abandi 3000 bose babasha kugera ku gakiza barakizwa. Ibi ngibi wabisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 2, ukumva neza uko byose byagenze. Ubushize ubwoba ni bimwe mu bigaragaza umwuka wera kari mu buzima bwawe. Ishiritse ubwoba ntabwo ari ukuvuga ngo ni za confidence umuntu avukana ziri za karimano, ahubwo ni ukwizera no gushirika ubwoba kuva yuko kubera ko wuzuye umwuka n'urukundo rwa Yesu Kristo, bivuze ngo hahandi wumva kukwiye gusangiza ubutumwa bwiza kandi wanga akarengane, ikindi ukisanga ubwawe ufite kwizera guhambaye, yewe mu biganiro byawe, kandi ikindi uri no gusengera abandi bantu mu bihe bikomeye, ugatangira kuvuga ubutumwa bwiza kabone n'igihe wumva ko hari muri risk ahantu wavuga ubutumwa bwiza. Ibihe byose uzatangira kubikora. Ibi rero ubushize bw'ubwoba ntabwo ari bwa bundi bwo kuvuga ngo ni ubuhamya uri gutanga, kuko iyo tubirebye igitabo cy'imigani ibice 28 haratubwira neza, atubwira ati igitabo cy'imigani ibice 28 umurongo wa 1 ngo umunyabyaha ahunga ari nta umwirukankanye, ariko umukiranutsi ashira ubwoba nk'intare. Umwuka w'Imana uzaguha imbaraga zo kubuhagaze ushize ubwoba, kandi ukurikiye Imana, yewe n'inzozi zawe ndetse muri yasi mu gihe izaba iri kukurebera. Rero hari zimwe mu mbogamizi zibuza umwuka wera kuba yabasha gukora mu buzima bwawe. Mu gihe umwuka wera ari mu buzima bwacu, hari bimwe mu bintu rimwe na rimwe bibuza umwuka wera kuba yagira ibyo akora mu buzima bwacu. Aho harimo icyaha, kutumvira, gusuzugura Imana no gusuzugura ijambo ryayo, kwanga gusenga, kwanga gusoma ibyanditswe ukabijya kure. Ibi biri muri bimwe bibuza umwuka wera. Nkuko tubisomye neza mu Befeso ibice 4 umurongo wa 30, ahatuburirwa buryo ki tudafite kurakaza umwuka wera, kandi nimuteza agahinda umwuka wera w'Imana wabashyiriweho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Ahatuburirwa kutababaza umwuka wera. Nyamuneka rero ntabwo dufite kubabaza umwuka wera habe na gato, ahubwo tugomba kuba inshuti nawo.
tugakomeza kwirengagiza ahubwo ibyo bindi by'ibyaha, ahubwo tukabasha kuba inshuti nawe, kuko kuba umwuka wera ni nk'umuntu ameze nkatwe atuye muri twebwe. Niyo mpamvu tugomba kuba inshuti nawe, ndetse gukomeza kumwirengagiza buri munsi dusa nkaho tutari kumwitaho, biba bimeze nkaho turi kumubabaza. Nawe ibaza umuntu uramutse ukomeje kumwirengagizaho. Ariko ibyo rero mu gihe dusa nkaho turi kugirana ibyo bibazo rimwe na rimwe mu buzima bwacu, tukagirana ibibazo n'umwuka wera cyangwa se tumwirengagiza, bizatuma ubuzima bwacu burushaho kuba bwabaho bihabanye n'uko ijambo ry'Imana no gushaka kw'Imana kubidusaba bikarangira tumubabaje. Gusa amakuru meza ngufitiye nuko Imana buri munsi yiteguye kuba yagarubwa bushuti bwawe nayo, kandi biciye mu kwicisha bugufi n'umutima wawe uciye bugufi, umutima wawe ufite wo kwihana ibyaha byawe, kandi ubushake ufite bwo kuba wahindukirira Imana ukayisanga. Ese ni gute wagenda na utera intambwe ugendana n'umwuka wera? Ni gute ushije kuba wabaho ubuzima bwawe bwuzuye umwuka wera? Ibi ngibi tubisoma mu gitabo cy'Abagalatiya ibice 12 ibice 5 murongo Abagalatiya ibice 5 murongo 16 haravuga ati, ndavuga nti muyoborwe n'umwuka wera, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Ndavuga nti muyoborwe n'umwuka kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira, kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga, kuko ibyo bihabanye nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'umwuka, nimuba mugitwarwa n'amategeko. Ariko niba muyoborwa n'umwuka, nimuba mugitwarwa n'amategeko, dore imirimo ya kamere iragaragara niyi: gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nye. Ndahasubiramo: gusambana no gukora iby'isoni nye no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nye, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana n'ishyari n'umujinya n'amahane, no kwitandukanya, no kwiremamo ibice, no kugomanwa, no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare nk'uko nabibabwiye kera yuko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana, kandi abo bantu nabarangwa na kamere. Abo ngabo rero nibo batayoborwa n'umwuka. Iyo uri muri ibyo bintu, uba uri kubikora ku giti cyawe, kubera ko uba uri gukora iby'isoni nye, kubera ko umubiri ibyo wifuza bihabanye n'ibyo umwuka yifuza. Rero niyo mpamvu mu isengesho ryawe jya usaba Imana kigomba kukuyobora, kandi usabe umwuka w'Imana kugomba kuba ari kumwe nawe, ndetse ubashe kuba wagendana nawe, ugendane n'ijambo ry'Imana muri wowe, kandi urusheho gutambukana naryo biciye mu kuri kwayo, kubashe kuba ariko kwa ubasha gutyaza ibitekerezo byawe n'ibikorwa byawe. Bisobanuye ngo rero kumva ijwi ry'Imana mu bintu bitoya biterwa ndetse mu gihe wahaye umwanzuro yawe yose mu byo ukora cyangwa se mu byo urimo byose. Ese waba hari umuntu waba arasubije mu buzima bwawe, cyangwa se umarana igihe nawe? Bitekerezeho, uzarebe umuntu iyo hagize ibintu byangirika. Reka ibyo bintu byose rero ubihereze Imana, byose ubishyire ku ruhande, ahubwo usanga Imana uyisaba imbabazi. Hari umuntu waba arahemukiye, umuntu mwabanye mugahemukirana cyangwa se akaguhemukira, ibyo byose bisangisha Imana, kandi waba aracumuye usaba Imana. Dusoza rero, umwuka w'Imana ni Imana yahawe buri muntu wese wizera. Nawe uri kunyumva, uramutse wizera, niba uri n'uwizera, umwuka wera ni uwaguhawe. Kandi ikindi, umwuka wera washyiriweho kugira ngo ubashe kutuyobora, kandi nanone utubere isoko y'imbaraga zibasha kutubashisha no kunesha umwanzi. Umwuka wera ari mu buzima bwacu, ntabwo ari ibintu tugomba kuba twibaza, ahubwo nuramaze kubona impinduka mu buzima bwawe, mu mico yawe, ukaba ubona ukeneye gushaka Imana mu buzima bwawe, ubona ufite ubushake bwo gushaka Imana, kandi ikindi ukabona uri kwemezwa ibyaha mu buzima bwawe, ukumva aho wacumi ibyaha, uri kumva ufite umutima wo kubyishinja kandi no kubyihana, kandi ikindi ukaba ufite ubushizi bw'ubwoba, ushiritse ubwoba bwo kuvuga ijambo ry'Imana no guhamya Imana. Ibyo ngibyo bikubwire neza ko umwuka w'Imana ari muri wowe.
birashoboka ko wajya wibazaga ngo umwuka w'Imana ari mu buzima bwanjye gute. Ibyo bintu byose birakubwira ko umwuka w'Imana ari muri wowe, kandi kindi fata ijambo ry'Imana uryishingikirizaho kandi aryo ryendana naryo. Ndetse kindi senga, kandi kindi ufungura inzira zawe zose kandi usaba ko Imana ariyo ibasha kugendana nawe. Kimwe rero nk'uko umwuka wera wazuye Yesu Kristo ukamuvura ukamuzura mu bapfuye, ukurimo uri kugendana nawe kandi witeguye gukora ibihambaye mu buzima bwawe. Imana iguhe umugisha wabanye nanjye. Nuje muri nugende utavuze muri comment ati mwami Yesu Kristo ushime kubwo umwuka wawe wera.